Ikibazo mbaza ndakibaza uwa IBM avuze yuko abahinzi bazajya bazana imyaka ku isoko bakandikwa mu gitabo nuranguye imyaka bazanye. Ndabaza ku kibazo kigendanye na IBM, ndabaza umukuru wo muri Rwanda Revenue. Aba ni bamwe mu bacuruzi bo mu karere ka Muhanga bacuruza ibicuruzwa byangirika vuba nk'ibirayi, ibijumba, inyanya n'ibindi bitandukanye. Mu nama rusange yabikorera bo mu karere ka Muhanga aba bacuruzi bakaba bumvikana bavuga uburyo gukoresha IBM no gusoresha abahinzi babazanye ibyo bicuruzwa cyangwa babagiye kubiranguraho bibangamye. Ibintu bavuga bahereye ku kuba ngusanga no kubihunika bidakunda kubera ko bibora, ari naho bahera bifuza ko iki kibazo cyahabwa umurongo uhamye kuko ngo hakirimo ibibazo mu gusoresha ibyo bicuruzwa no gutanga inyemezabwishyu yabyo ku baguzi. Ati umuhinzi uzajya azana ibintu birenze ibiro 20 ku isoko agomba kugira IBM. Twamubajije rero tuti ubwo buri muturage wese utuye mu Rwanda bagiye kumuha IBM nk'uko dufite indangamuntu. Kuko byaducanze byatuyobeye. Azana ibyo bijumba, amateke, inyanya n'intoryi bamwe babikure priya ikarehe cyangwa zagashyushya. Umuhinzi mu rugendo akora mu mvune yavunitse icyo kintu mugitekerezeho neza. Kandi mu bidufashemo murakoze. Kanje nkorera mu mboga n'imbuto, ibintu ducuruza pe. Urarangura uyu munsi ukarangura ubona ari byiza ari bizima nk'inyanya n'izo mboga, mu gitondo ukaza ukuramo ibyaboze. Badukorera inama batubwiye ko kudekarara zero bitemewe. Kandi ibintu ncuruza kumva kubidekararira umusoro ku nyungu nta bishobora. Ntagaruka ngo sinunguke. Ariko nkibaza ukuntu nzatanga uwo musoro ku nyungu w'izo nyanya w'ikiro cy'inyanya nkatanga IBM. Hatanga umufungo w'urudodo nkatanga IBM. Icyakora ku ruhande rw'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro Rwanda Revenue mu karere ka Muhanga, Sano Samuel, akaba yumvikana atanga umurongo kuri iki kibazo cya IBM kigaragazwa n'aba bacuruzi. Ibyo anaheraho agira icyo asaba abacuruzi muri rusange ku gukoresha IBM. Niba ugiye kubicuruza, byaba ucuruza ibibore, byaba ucuruza ibizima bihora bikuyemo, bitangire fakture. Sibyo? Birumvikana ko ya stock waguze utakiyifite kuko hari byaboze wakuyemo. Bizajya muri rose nyine uzadeklara igihombo. Iyo umuntu adeklara igihombo ntabwo asora. Ariko iyo umuntu utadeklara igihombo tukagendera ku gicuruzo, tuzagenda ku byo watangiye IBM kandi bya bindi bizima. Ni ukuvuga ngo twese dufite TIN number, turi abacuruzi, tugomba kudeklara umusoro ku nyungu, wenda tugasora zero cyangwa se 60%. Ariko umuntu udeklara neya ni umuntu utaracuruje. Uyu muyobozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro mu karere ka Muhanga aravuga ibi. Mu gihe ku ruhande rwa Kimonyo Juvenal, umuyobozi w'urugaga rw'abikorera mu karere ka Muhanga, avuga ko nk'urwego rw'abikorera mu karere ka Muhanga rufite gahunda yo guhuza abakozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro n'abacuruzi bacuruza ibicuruzwa byangirika vuba, ngo kugira ngo hahuzwe amakuru ku gukoresha IBM no gusoresha abahinzi. Buri icyo tugiye gukora ni uko turi busabe timu ya Rwanda Revenue ikegera abacuruzi cyane cyane bariya bacuruza ibyangirika. Bakabasobanura byimbitse ikigambiriwe, igisobanuro, ese ibicuruzwa biva mu murima gute, bigera mu bucuruzi gute, ese ingano ingana iki. Ibyo byose nibyo bikenewe kugira ngo umucuruzi abashe kumva mu by'ukuri ese guhuza uko yaguze n'umuhinzi, guhuza ingano y'ibyo yaranguye arabihuza gute. Icyo tugiye gukorana na Rwanda Revenue ni ukugira ngo tubegere cyane, babashe kumva ikigambiriwe. Kuri ubu buyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro mu karere ka Muhanga bakaba butangaza ko abacuruzi badafite IBM muri aka karere barenga 600, muri bo kandi abagera kuri 900 bakaba aribo bacuruzi bato, mu gihe 69% by'abacuruzi bafashe IBM batayikoresha. Bishatse kuvuga ko bakoresha IBM mu gutanga inyemezabwishyu mu buryo bukwiye bangana na 31%. Aimable Uwizeyimana mu karere ka Muhanga.